ntangiye mbasuhuza nizere ko mumeze neza. Uyu munsi umuntu noneho nje kubabwira cyangwa se kubaganiriza ni umugore. Mu gihe tumenyereye ko abakobwa cyangwa igitsina gore ari abantu bagira impuhwe, bagira ubuntu, usanga mbese bafite umutima mwiza. Uyu nguyu nje kubabwira aka kanya ni umugore waciye agahigo cyangwa se ufite izina rikomeye cyane ariko mu bikorwa bibi. Uyu mugore sasa ngo afite izina rikomeye cyane mu bikorwa bibi gute? Uyu mugore yitwa GRISERDA BLANCO. GRISERDA BLANCO ntago ushobora kuba wenda umwumvishije cyane mu matwi yawe, ariko uyu mugore ari ku rwego rw'ibindi byihebuzi, harimo ba PABLO ESCOBAR, harimo abitwa ba Frank Lucas. Abo ngabo ni abantu bacuruzaga ibiyobyabwenge, bakora ibyaha byose bishoboka. Aba bagabo babiri bari bikomerezwa. Ubwo hita utekereza noneho umugore wari uri ku rwego rwabo ameze gute? Uyu mugore yari umunyakolombiyakazi aba muri Medellin Cartel. Uyu mugore yari afite amazina y'utubyiniriro menshi. Hari abamwitaga La Madrina, hari abamwitaga Black Widow, hari abamwitaga Cocaine Godmother. Ubwo Black Widow ni nko kuvuga umugore udafite umugabo cyangwa se umupfakazi wirabura. Kuvuga ko yari Cocaine Godmother ntago yibeshye. Iryo zina bagiye kurimwita cyangwa se yagiye kuryiyita atarebye kure y'ukuri. Uyu mugore yakoreraga muri Miami. Ariko ubucuruzi bwe buva Miami agacuruza New York akajya na Southern California. Uyu mugore ku myaka ye 11 yonyine yabashije gushimuta umwana wo mu rugo rukize aho ngaho yabaga muri Colombia. Ashimuta umwana asabye famiye y'uwo mwana amafaranga yo kurekuza uwo mwana, bagira ngo arimo arabakinisha. Uyu mugore icyo yahise akora nta kindi, yahise yica uwo mwana yashimuse. Sasa dutangiye kugenda tubona umuntu waje kwitwa Cocaine Godmother aho yaturutse cyangwa ubwana bwe. Uyu mugore yatangiye akazi ke ahagana mu 1970 kugeza mu 2000. Uyu mugore yagize uruhare mu iyicwa cyangwa se mu rupfu rw'abandi bantu bari bahanganiye isoko ryo gucuruza ibitemewe byose muri kano gace ka Miami, aka New York n'aka Southern California. Uyu mugore bikekwa ko yagize uruhare mu iyicwa ryabo batumvikanaga 40 kugeza kuri 250. Abantu bivuze ko hari abantu kuva ku bantu 40 kugeza ku bantu 250 bapfuye cyangwa se bahuye n'iherezo ryabo bigizwemo uruhare n'uyu mugore witwa Cocaine Godmother cyangwa se GRISERDA BLANCO cyangwa La Madrina ndetse akanitwa Black Widow. Muri abo bantu 40 kugeza kuri 250 bivugwa ko amaraso yabo ari mu biganza by'uyu mugore, ntago yagiye yabica ngo agende abatera ibyuma cyangwa se. Yari afite systeme nyinshi, harimo kohereza abantu barasa bari ku mamoto, umuntu akaza akaraso bamutumye ari kuri moto bahita bakomeza bagenda, ndetse n'ubundi buryo bwinshi uyu mugore yakoreshaga, ariko ubwo ni bumwe mu buryo yakundaga gukoresha.
muri abo bantu bivugwa ko yishe cyangwa se yagize uruhare mu icwa ryabo, bivugwa ko harimo n'umugabo we. Ati byagenze bite? Uyu mugore yari ari ku rwego rw'uko akunda akazi ke cyane kugera ubwo yiciye umugabo we kugira ngo asigarane akazi ko gucuruza ibiyobyabwenge n'ibindi bintu bitari byemewe. Uyu mugore bivugwa ko ubwe n'amaraso ye yiciye umugabo we amurashe. Yafashe imbunda ayishyira ku mugabo we aramwica, bapfuye iyo bizinesi umugabo yari ari gutwara kandi umugore ayikeneye. Sasa mutangiye kugenda mwumva uyu mugore uwo ari we. Uyu mugore yaracuruzaga ibiyobyabwenge ndetse agakora n'ibindi bintu byinshi cyane bitemewe, ku buryo mu kwezi kumwe yashoboraga kwinjiza amafaranga arenga miliyoni 80 z'amadolari. Uramutse ushatse kuyavunja mu manyarwanda zaba byibura miliyari 80. Uyu mugore yari afite ubushobozi bwo kwinjiza miliyari 80 z'amanyarwanda ku kwezi. Uyu mugore ahagana mu mwaka w'1985 yatawe muri yombi. Yatawe muri yombi afungwa igihe kingana n'imyaka 20. Uyu mugore yabashije gufungwa imyaka igeze kuri 20, aza kurekurwa ahagana mu 2005. Uyu mugore warekuwe mu 2005 nta handi yahise ajya, yahise asubira iwabo muri Colombia avuye Miami. Uyu mugore yasubiye iwabo muri Colombia, aza guhurirayo n'icyo yita cyangwa se cyitwa iherezo ry'ubuzima bwe. Ariko ahantu bisa nk'ibishishikarije, uyu mugore uburyo yishwemo busa n'uburyo yajyaga akoresha cyane cyane yica abantu cyangwa se yica abo batavuga rumwe, aribwo bwa buryo nababwiye bwo kukurasa bari ku mamoto bagahita birukanka. Uyu mugore ubuzima bwe n'ibigwi bye byose byarangiriye hano ubwo yamaraga kwicwa, yishwe mu buryo yakundaga gukoreshamo yica abo bahanganaga. Murakoze cyane, naho butaha.